kiganiro cya mbere twakoze kuri iyi shene twagarutse ku mazina arimo abayahudi, abayisirayeli, abazayoni n'abanyayisirayeli. Ariko hari abantu bambajije ngo abo bantu batandukaniye hehe, kuko bumvaga ari amagambo ashobora kuba avuga ikintu kimwe, ariko ayo ni amazina atandukanye. Birashoboka ko hari aho twakoresheje abazayoni ukumva twakabaye dukoresha izina abayahudi, ariko noneho muri iki kiganiro reka ngerageze nsobanura ayo mazina ane aho atandukaniye n'aho ahuriye. Njye nitwa Matare, nguhaye ikaze kuri Bomba 250. Reka dutangirire ku bayahudi. Ijambo umuyahudi ni ikinyarwanda, rituruka mu Giheburayo ku ijambo ryitwa Yehudi, rikaba risobanura umuntu ukomoka kuri Yuda, a descendant of Judah, cyangwa se umuturage w'ubwami bwa Yuda. Ubwami bwa Yuda ni ubwami bwabayeho nyuma y'uko ubwami bwa Isirayeli bucitsemo kabiri nyuma y'urupfu rw'umwami Salomo. Hanyuma bwari bwiganjemo abakomoka mu muryango wa Yuda, wari umuhungu wa kane wa Yakobo cyangwa se Jacob. Uyu ni w'Imana y'isi Isirayeli. Ndetse hakabamo n'abakomokaga mu nzu ya Benyamini. Aba nibo bakoze ubwami bwa Yuda, the kingdom of Judah, bwari mu majyepfo, bukaba ari nabwo bwari bufite umurwa mukuru wa Yerusalemu nyuma yo gutandukana n'ubwami bwa Isirayeli bwasigaye mu majyaruguru. Ibi bishatse kuvuga ko mu nzu 12 z'Abayisirayeli abakomokaga mu majyepfo ari bo Abayahudi, n'ubundi bakura izina ryabo kuri Yuda, Judah, the kingdom of Judah. Aba nibo Bibiliya igarukaho cyane, kuko indi miryango 10 yahoze mu bwami bwa Isirayeli mu majyaruguru bayita imiryango cyangwa se inzu z'Abayisirayeli zazimye. Iyo bavuze kuzima ntibiba bivuze ko bapfuye ngo bashire nta numwe basize inyuma, ahubwo bivuze ko bagiye bivanga n'andi moko y'abantu mu bihugu bagiye bahungiramo cyangwa se batwayemo nk'iminyago, bakibagirwa imico n'imigenzo yabo mu myaka ibihumbi, ku buryo bagiye babavukaho ntaho bahuriye n'imico n'imigenzo y'Abayisirayeli. Jewish people, Abayahudi, bashobora kumvikana mu buryo bw'umuntu uturuka mu nzu ya Yuda, mu bwami bwa Yuda, cyangwa se umuntu wahinduye imyemerere y'idini akajya mu idini gakondo ya Kiyahudi. Mu myizerere, idini ya Kiyahudi ishingiye ku kwizera Imana imwe gusa, one singular indivisible God. Bakizera ko umuntu akwiye kubaho mu buzima bwo gukurikiza amategeko y'Imana. Ibi babihamya mu isengesho ryabo bakora kabiri ku munsi ryitwa Shema Prayer. Muri Shema Prayer bifata ku maso n'ikiganza cy'iburyo maze bakavuga mu Giheburayo bati Shema ya Israeli Adonai Elahonui Adonai Eshad. Bishatse kuvuga ngo nyumva neza Isirayeli we, Nyagasani ni we Mana, Imana imwe yonyine. Hanyuma bakisubiramo mu ijwi rituje bati Baruch Shem Kovod Marachut Lowom Alam Vaed. Bivuga ngo izina ry'ubwami bwe rihabwa umugisha ibihe byose, cyangwa ngo izina rye rihabwa umugisha ibihe n'ibihe. Baba Abayahudi bakomoka kuri Yuda, ethno Jews, ndetse n'ababaye Abayahudi kubera ko bakurikiza imyemerere ya Kiyahudi, religious Jews, bizerera mu gitabo cyitwa Tora, kikaba gikubiyemo ibitabo 5 bya Mose. Ibyo bitabo twarabivuze mu kiganiro cya mbere, n'ubundi ni igitabo cy'itangiriro, iyimuka Misiri, Abalewi, kubara n'ivugurura amategeko. Nyuma y'uko ubwami bwa Yuda bwasenywe na Babuloni ya Nebukadinezari, Abayahudi bo muri Yuda bagiye bahungira mu mpande z'isi zitandukanye, baza kunyurana mu mico, imyifatire n'impande z'isi bari batuyemo. Ibi byatumye habaho Abayahudi b'ubwoko butatu, baba bari muri Isirayeli ndetse n'abari mu mahanga. Aba mbere ni Ashkenazi Jews. Ashkenazi ni ijambo ry'Igiheburayo rivuga Ubudage cyangwa se Germany. Aba ngaba ni Abayahudi bose bororokeye mu Burayi bwo hagati n'ubw'Uburasirazuba. Ashkenazi bivuga Ubudage mu Giheburayo. Aba kabiri ni Sephardic Jews cyangwa se The Iberian. The Iberians ni Abayahudi bororokeye muri Espagne na Portugal, kubera ko Iberia bivuga Portugal mu Giheburayo. Aba gatatu ni Mizrahi Jews cyangwa se The Easterners. Iyo bavuze The Easterners ni Abayahudi bororokeye mu bihugu byo mu Burasirazuba bwo hagati ndetse no mu majyaruguru ya Afurika, mu bihugu nka Iraq, Syria, Iran, Misiri na Morocco. Icyo nakubwira nuko leta ya Isirayeli y'uyu munsi yashinzwe hagendeye ku bitekerezo by'Abayahudi bakomokaga mu Burayi bwo hagati n'ubw'Uburasirazuba, the Ashkenazi Jews. Byumvikanisha ko cya gitekerezo cyo kurema leta ya Isirayeli cyangwa se Sionisme cyangwa se Zionism movement ari icy'Abashkenazi Jews. Reka noneho tujye ku Bayisirayeli. Abayisirayeli nibo twavuze ko bitwa Bani Isirayeli cyangwa se Bana Isirayeli. Iri ni ijambo rikomoka mu rurimi rw'Icyarabu, rikaba rivuga abana ba Isirayeli.
bana Isirayeli cyangwa se bani Isirayeli, bakaba ari abantu bose bakomotse kuri Yakobo ku bagore be 4. Umugore wa mbere wa Yakobo yitwaga Leya, yabyaranye na Salomo abahungu 5 aribo Rubeni, Simewo, Lewi, Juda, Isakari na Zebuloni. Umugore wa kabiri wa Salomo yitwaga Rasheli, yabyaranye nawe abana 2, Joseph na Benjamin. Bila yari umuboyi wo kwa Rasheli, yabyaranye nawe ko abana 2, umwe yitwa Dani undi yitwa Nafutali. Zilifu wari umuboyi wo kwa Leya, umugore mukuru wa Yakobo, nawe yabyaranye na sebuja abahungu 2, umwe yitwa Gadi undi yitwa Asheri. Mu bitabo bya kera by'amateka n'ibyobokamana, abakomotse kuri aba bose nibo bitwa Abayisirayeli, bana Isirayeli cyangwa se bani Isirayeli cyangwa se Israelites, ari nabo bari batuye muri Kanani ya kera. Nta basekuruza b'Abayahudi b'uyu munsi, n'ubundi nubwo ngo hari inzu zazimye, ariko n'ubundi Abayahudi b'uyu munsi abasekuruza babo nabo bahungu 12 ba Yakobo. Irindi jambo twakoresheje tugiye kuvugaho gato nubwo ryumvikana ni Abanyayisirayeli. Abanyayisirayeli ni izina rikoreshwa bavuga abantu bose bafite ubwene gihugu bwa leta ya Isirayeli uyu munsi. 75% by'Abanyayisirayeli ni Abayahudi, 20% by'Abayisirayeli n'Abarabu biganjemo Abayisilamu, ariko harimo n'umubare munini w'Abakristo. Abandi Banyayisirayeli nabo mu bwoko bw'Abaduruze, Abasamaritani n'abimukira bavuye mu bihugu bitandukanye bakaba barahawe ubwene gihugu bwa Isirayeli. Reka noneho tugere ku rindi jambo twakoresheje cyane mu kiganiro cya mbere ryitwa Abazayoni. Abazayoni ni abantu bari bashyigikiye ishingwa ry'igihugu cya Isirayeli, ndetse bakaba n'uyu munsi bashyigikiye politiki ya leta ya Isirayeli mu burasirazuba bwo hagati. Twabonye mu kiganiro cya mbere ko igihugu cya Isirayeli tubona uyu munsi cyashinzwe ku itariki 14 z'ukwezi kwa 5 mu 1948, ariko inkundura zo gushinga leta ya Isirayeli zari zimaze imyaka myinshi kuva mu kinyejana cya 19 kubera urwango rusange Abayahudi bari bafitiwe mu bihugu byo mu Burayi aho bari barororokeye. Muri bukaharuguru ko twavuze ko Abayahudi bororokeye mu Burayi aribo bitwa Ashkenazi Jews. Ashkenazi bivuga Ubudage mu gihe Burayo, ariko abavuye mu Burayi bose bitwa Ashkenazi Jews muri rusange. Mu myaka ya mbere y'ikinyejana cya 19, abenshi muri aba Ashkenazi Jews bimutse ku bwinshi bava mu Burayi bakajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuba ariho batura ndetse bakanahororokera, binjira mu buzima bw'iki gihugu. Kugeza mu myaka y'1800, abaturage bo muri Amerika bari babayeho ubuzima budatandukanye cyane n'ubwo ibihugu bikennye byo muri Afurika. Impamvu nuko hari imbere y'iterambere ry'inganda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko izari zihari zose zakoreshaga abaturage 15,000 gusa. Abaturage bayo 75% bakoraga imirimo y'ubuhinzi. Abari bifashije bakeya barabo mu bice by'amajyaruguru bakoraga ubucuruzi n'ubwikorezi bwo mu mazi. Iterambere rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ryatumbagiye nyuma y'inkundura z'Abayahudi bimukiragayo muri icyo gihe cy'urwango rukabije rw'Abayahudi mu Burayi. Mu mwaka wa 1881, Abayahudi b'Abashkenazi bimukiye muri Amerika bari bamaze kugera kuri 1,000,000, naho mu 1924 babageze kuri 2,300,000. Iyi niyo mpamvu nyamukuru bidatangaje kuba Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikora ibyo leta ya Isirayeli ishaka uyu munsi. Nibo baremye ubukungu bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika uhereye ku nganda, amabanki, ubucuruzi, ikoranabuhanga, imyidagaduro, itangazamakuru n'isoko ry'imari n'imigabane. Usibye no kuba barabyariye bakanororokerayo, dore ko Abayahudi bo muri Amerika ngo batajya baboneza urubyaro, iterambere rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ryafashe umuvuduko nyuma y'uko Abayahudi baturutse mu Burayi bagezeyo. Nibo bahinduye ubuzima bwayo, nibo bayigize igihangange. Reka twigarukire ku Bazayoni. Hari amazina azwi afatwa nk'abacurabwenge ba politiki ya Sionisme cyangwa se Zionism politics. Aba nibo bayikwirakwije mu Burayi, muri Amerika no ku isi hose. Batatu b'ingenzi ni Theodore Herzl, Chaim Weizmann na David Ben Gurion. Usibye Herzl wapfuye mu 1904 atageze muri Amerika, David Ben Gurion wabaye minisitiri w'intebe wa mbere wa Isirayeli, hamwe na Chaim Weizmann wabaye perezida wa mbere wayo, bakundaga kuba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bihe bitandukanye mu byo bitaga ubutumwa bw'akazi. Ubutumwa bw'akazi babaga bagiyemo muri Amerika kwabaga ari ugukusanya amafaranga no gukorana amanama n'abandi Bashkenazi bari baramaze gushinga imizi n'imiganda muri Amerika. Izo nama zabaga zigamije kunoza umugambi wo gushinga leta ya Isirayeli no gukusanya amafaranga muri abo Bayahudi baturutse mu Burayi. Amenshi yavaga muri Rothschild family,
binyuze muri Belmont Connection bashinze mu kinyejana cya 19 bakayitirira umunyamerika Auguste Belmont. Birumvikana ko abazayoni batangiye ari abayahudi babaga mu Burayi bwo hagati n'ubw'uburasirazuba. Abayahudi b'Abashkenazi ari nabo batangije amabanki akomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu gihe ubuyahudi ari imiterere ishingiye ku nkomoko y'imyemerere n'idini, ubuzayoni yari ingengabitekerezo ya politiki yo gushinga igihugu cya Isirayeli muri Palestina. Ni ukuvuga ko ubuyahudi bushingira ku idini ya Judaism ndetse no kubukomoka ku bisekuru byo mu bwami bwa Yuda bwasenywe na Nebukadinezari. Naho ubuzayoni ni ingengabitekerezo ya politike, political ideology. Mu myaka y'intambara z'isi zombi, abantu benshi bari bacyumva Zionism ari uguharanira gushinga igihugu gusa, ariko uyu munsi imibare irakomeye kuko Zionism igamije kwagura igihugu cya Isirayeli kikagira ubutaka bungana n'ubwo Imana yasezeranije Aburahamu. Ibyo nabyo twabivuze muri cya kiganiro. Muri make, abayahudi ni itsinda rishingiye ku nkomoko yo kwa Yuda no kwemera imyemerere y'idini yabo, mu gihe ubuzayoni ari filozofi ya politike. Abayahudi ni abantu bavutse ku babyeyi b'Abayahudi n'abagiye mu idini ya Kiyahudi nyuma, Judaism. Ariko abazayoni ni abantu abo ari bo bose, baba abayahudi cyangwa atari abayahudi, bashyigikiye leta ya Isirayeli n'ibyigamije byose, higanjemo abakristo. Kuba umuyahudi ntibisaba gushyigikira politiki iyo ari yo yose, ariko kuba umuzayoni ugomba kwemera kandi ugashyigikira Isirayeli n'imigambi yayo yose. Abayahudi babayeho mu myaka ibihumbi ishize kandi babaga mu burasirazuba bwo hagati, mu gihe abazayoni batangiye mu kinyejana cya 19 batangira ari nka muvoma ya politike. Iki reka tugiceho umurongo. Abayahudi bose si abazayoni. Hari amatsinda y'abayahudi cyane cyane b'Aborthodoxe batemeranya na politike za kizayoni. Abo bavuga ko abayahudi batari bemerewe gushinga leta yabo ubwabo kugeza Mesiya cyangwa se umukiza agarutse, kandi bakavuga ko babisoma muri Tora cya gitabo cya gitabo kigenga imyemerere y'abayahudi. Hakaba n'abandi bashyigikiye ishingwa ry'igihugu cya Isirayeli ariko batemeranya n'imikorere ya leta y'abazayoni uyu munsi. Ikindi, ntabwo abazayoni bose ari abayahudi. Uyu munsi ku isi hari abantu benshi bashyigikira imikorere ya leta y'abazayoni atari abayahudi. Abo nabo ni abazayoni. Aha niho higanjemo abazwi nk'abakristo b'abazayoni, Zionist Christians. Aba ni amamiliyoni menshi y'abakristo bashyigikiye Isirayeli, bakabamo biganje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aba niyo babonye leta ya Isirayeli yubakiye ku bitekerezo bya kizayoni cyangwa se sionisme iri gusyonyora uwishaka wese, harimo n'abana n'abagore, barayishyigikira bati ni Imana yo mu ijuru Data wa twese iri kubafasha kurwanya abanzi babo, kandi ntawe uzabatsinda kugeza Yesu cyangwa se Yezu cyangwa Mesiya agarutse. Iyo niyo myemerere y'abakristo b'abazayoni. Kubw'amahirwe makeya no mu Rwanda kimwe n'ahandi ku isi hose abo bakristo barahari. Ikizwi nuko Mesiya cyangwa Yezu abakristo bategereje ko azagaruka ku isi atari we Mesiya abayahudi bategereje. Ntibigeze bamwemera mu myaka ibihumbi, n'ubu ntibamwemera. Igihari nuko abakristo bashobora kuzisanga barizeye Mesiya utari we. Abayahudi bakaba aribo bazi Mesiya wa nyawe, cyangwa se abayahudi bakazisanga ku ruhande rutandukanye cyane n'urwa Mesiya wa nyawe. Ikizwi nuko idini ya Isilamu n'aya Gikristo ahuriza ku kuba Yezu cyangwa Yesu mu bakristo, cyangwa Nabi Isa alayhi salatu wassalam muri Isilamu, umuhungu wavutse ku mugore w'isugi Bikira Mariya mu bakristo, cyangwa se Bikira Mariya mu Bayisilamu, azagaruka ku munsi w'imperuka, siku ya Kiyama, ndetse ngazamanuka mu ijuru aje gukuraho umubi uzaba wiyita Mesiya mu rusengero rwa gatatu ruzuba ku Yerusalemu, neza ahagaze umusigiti wa Al-Aqsa Mosque uyu munsi. Abakristo bamwita Antikristo, abayisilamu bamwita Al-Masihi Dajjal. Niba ushaka kubisobanukirwa nabyo, wandike muri comment tuzabivugeho. Reka ikiganiro ngicukiriza ahangaha, ariko nizere ko wamenye itandukaniro hagati y'abayahudi, abayisirayeli, abanyayisirayeli n'abazayoni. Wabikunze iki kiganiro wagisangiza abandi, ukanakora subscribe kuri Bomba 250 kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Ibiganiro byacu byo nakagaruka. Nge nitwa Matare. Imana y'u Rwanda ibane namwe. Bye.